injira. Nessa. Zani wowe. Ego. Guma aho ngaho ndaje. Injira. Ndakwita Kevin, ndakwita Kingo, ndakwita Zamu, ndakwita Boss, ndakwita Nessa. Basi umeze neza? Umeze neza? Uransubiza? Mubaze? Nessa, hari ikintu kitameze neza? Waryamye, umaze umwanya, kuva mu gitondo nyine ntago wigeze ugera no mu kazi. Iki kintu cyari kinzanye nagiraga amenye isumira uti umeze neza, uri amahoro? Nta kibazo, ariko ndumva uri kuvuga nk'ibintu wenda ngiye ntazi nyine ibyo ari byo. Ariko wanyita Zamu ntacyo bitwaye, wanyita Kevin ntacyo bitwaye, Kimbo ayo yose n'amazina yanjye, ariko hatagize ibindi wenda bizamo ngewe ndafite aho mpuriye nabyo. Rero cyangwa kunze mwese muri bamwe. Hanyuma se bandi kwambwiraga kuri inshuti yanjye nta kibazo dufitanye kugeza aho wiyita Zamu. Ese undi umfata ute? Umbona ute? Ko nakwizeye nkakubwira ibyanjye byose. Hari ikintu nigeze nkwesha? Udasubiza, hari ikintu nigeze nkwesha? hanyuma se hari akandi bazasanga ndimo gukora. Akazi ndimo gukora niko kazi kanjye, sibyo? Abanyarwanda ukimusubirisha ibibazo ibindi. Ndakubajije, hari ikintu nigeze nkwesha? Nessa reka nkubwire, sibyo? Ikintu kinzanye hano. Ikintu kinzanye hano. Ndakubajije, hari ikintu nigeze nkwesha? Nessa ibyo ntabwo mbizi. Nta nubwo nitaye kuba waba uri umubeshyi cyangwa uri umuntu uvugisha ukuri. Ntugeze mbibona. No, ahubwo uzi hari ibintu byinshi cyane tuba tutazi ku bantu inshuti zacu. Rimwe na rimwe bakaba ari ab'umumaro, ariko gahoro gahoro tugenda tubimenya. Icyo nashaka kumenya meze neza, ibyo gusa. Bamenye n'impamvu wenda utagiye mu kazi, niba wenda batari bugutonganye, sibyo? Nta kindi, kuko nk'inshuti yanjye numvaga mfite inshingano yo kumenya isumireyo gute. Uriyumva uti niki cyabaye kugira ngo utari mu kazi buno nangaha? Niyo mpamvu ndahangaha. Rero witekereza ibintu byinshi, sibyo? Bose ni uri bunyirukane ko koma kuki kuko ndi igicucu bigeza. Nessa ntabwo ibyo nuvuga mbizi, kandi nta nubwo ari umwanya wo kwicuza, sibyo? Ahubwo wowe no umva basi umva nyine nibiki se ufite ikibazo ki? Kuki uri umubeshyi? Njye ntabwo ibintu nuvuga. Nani uracyabeshye? Uri kurebana nanjye? Ndimo ndakubeshya iki? Umva nyine nkubwira ikintu nshaka ko tuvugaho nonaha, sibyo? Basi nyumva. Ndikira kinze nanjye kureba ukuntu umeze. Wabibonye? Nibimbwire, mbwira nyine ukuntu umerewe. Meze neza, nta kibazo. Kandi nongeye kuntesha umutwe. Igihe wumva ko utarambwiza ukuri, igihe wumva ko hari ikintu kinkize, igihe wumva ko hari ikintu kinkize. Nessa njye mpamvu ndi hano none ntabwo ari impamvu yo gushwana, nta nubwo ari impamvu yo kuvuga ibintu wenda tutaramutse turi buvuge, sibyo? Njye nashaka kumenya gusa basi umeze uti. Umeriwe neza se? Uriyumva ute? Impamvu nyine utagiye mu kazi nyine bimeze bite? Ni ikibazo ki? Twese umeze neza nyuma yo kubimenya. Ariko wabimbwira, ntabwo nyine nzi uko umeze, niba muri kwe kwaza. Iyo mbimenye ntabwo nakabaye ndi hano. Meze neza, si icyo washakaga? Igihe cyose ucyumva ko hari ikintu kinkinze, igihe cyose ucyumva ko hari ikintu kiri kumpisha, byiza wakwigendera. Amaherezo uzaba uyabona.
kucyagazaho. Okay, fine. Usenda gusuhuza ndakwibarira ariko mwiriwe. Mwiriwe. Kushira ubutese ageze. Ndabizi ko zikinzanye. Wakingiyeho cyangwa sinakikuga ariko ndabizi ko zicyanzanye. Ntabyo yakubwiye se? inde ambwira iki? Uri manager cyangwa hari ikindi kintu? Wikwijishisha nka umwiranjuti yawe mbwira. N'ubu ntabwo ndamenya niba uri kuntera story, uri kumbaza ikibazo cyangwa uri kumenyesha nk'ikintu nyine. Ntabwo nzi nyine. Ariko mwangize kabara nk'urukoko. Ubaka kanya ndaje uri kumba. Mana nari nzi kuri inshuti yanjye ariko nawe nasanze nta bucuti bwawe. Na Zamuri ako se ubundi ngiye hari ikintu nibaza. Iyo umuntu ifataga akigira umuzamu mu bintu bye. Ako nanjye binshange ubundi manager usa nkawe nanjye byari byanshanze. Numfate nabi ko musuzuguye si musuzuguye pe ariko mu byukuri nawe ubibonye ntago wakeka ko ari we manager rwose. Sinzi umukino mwari mumbere. Ese ubwo mwari mwabitekerejeho mwumvaga ntazabimenya ubundi mwatekerezaga iki? Ubundi se mwari mugamije iki? Kubijyanye n'iki sawo? Uzikorora na n'ubakiri kunyinira filme. Nabimenyereka. Ndabizi. Ntabwo nzibuze. Ibi wabimenye. Hanyuma se wowe uri manager wahangaha. Harundi wigize. Nakondo wabona usigaye wita manager kuko nyiri ibi ngibi nyiri ibi wicayemo namumenye kari Zamu. Siwe? Ndikubeshya. Ese ibyo bintu bikubye. Ndakubajije. Ndikubeshya. Ibisubizo ni bibiri. Ni yego cyangwa hoya. Ndikubeshya. Reka tuganire. Subiza ariko abanyarwanda kuki musubirisha ibibazo ibindi? Subiza. Ndikubeshya. Ntabwo wenda nzahano wakoye makuru. Ahubwo njye ibintu ukambira byumve. Ariko ndi inshuti yawe sindi inshuti yawe. Turi inshuti nk'ibisanzwe sinzi niba muri kubishidikanyaho. Nibaza uburyenza ugahituma akazi ako kanya naho bari bakubwiye ariko cyangwa mufite undi mugambi ntazisha ariko nawo neka nkubwire genda umubwire ngo nawo ndawuzi nzawumenya kuba namenye nibi ngibi n'ibindi nzabimenya ibise byo mwemeze ko nzabimenya nabimenye wenda ushobora kuba warose inzozi mbi nijoro nshwi uri kubona nsinziriye muri make nakangutse ntabwo uri kwibona ko nakangutse cyangwa niba uri kurota ubeshya ukibeshya urumva ndi kuba nyine ndimo ndaririmba ubonyemo umuhanzi ubundi cyapfuye iki reka tureke guca ku ntabwo hano turi gukina comedy ninde wapfuye ninde ntabwo naje kugukinira comedy anga nsubiza ibibazo byanjye mwabitewe n'iki kumbeshya umuntu akigira umuzi aho ubundi mugira ubwenge none sa utaza kurengera turimo kuganira turimo nako se wa mugani n'igihe wanasanga ari we uko ntacyo reka tuganire kuganira kwawe se harimo ukuri cyangwa yakubwiye ngo ukomeze kuza kumbeshya ahangaha ahubwo ugenda umubwire ngo bishobora no gutuma ntazongera na rimwe no kumuvugisha cyangwa nsezere nitaye agahanga kuki abantu mwese abakire mwese muri bamwe ahambere bagize gutya kunyirukana ngo kubera ngo manage umwe ngo sinsambana nawe undi nawe ndahageze nawe bose ni bamwe wagira ngo zihora zihagaze ese ko wagira ngo hari nka gahunda wari ufite ikaba ifeirinze ko byakubaje cyane bitambara ushaka utari wabeshya ukabona ari
Nugenda umva. Ngere ngise mu muramfashije. Naho namwe muri kimwe mwese wagira ngo iyo mubonye amafaranga abakobwa twirengagize ko reka twirengagize ko boss ari uyu manager ari uyu ibyo reka tubyirengagize. Akazi ushakaga waragahawe, amafaranga wifuzaga warayahawe, nta kintu cy'inyongera bigeze bagusaba. Si akazi washakaga. Kuki ufite ikibazo kuri boss wa hano cyangwa se manager wariwe, bisa naho nyine ufite nk'ikintu wari waratagetinzeho gisa naho wenda gikomwe mu nkokora. Nagetinga kuki se mama? Nanjye byo nshaka kumenya. No nyine bitewe no kumva nawe nategetinga se najya gukundana n'imbwa y'umuzamu. Ntekereza ko no byakagushimishije kuruta nimba wanabimenya ibyo bintu nyine. Nshimishwe ni ikigo nabeshywe. Nessa, biraza kugusaba ko tuza nyine kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda uko byari. Ngambwiza ukuri ni cyangwa gira vodo n'akazi kari gupfa. Kanyu mutananyirukana ubwo nabimenye muraza no kunyirukana nta wamenya namenya mwapanze iki. Nubwo wazaga n'ubundi winjira ngo ko wabimenye kandi nta kintu ugera ku byo wamenye. Nukuri sibyo namenye cyangwa se ukuri. Nshaka kuri kuvuye muri wewe. Nessa, kamusabe ikintu kimwe. Yego? Ndi kukumva. Genda uryama uruhuke. Nagatangaye ubundi manager utarya baho. In the stillness of the night, I feel your presence by my side. Your love, a beacon in the dark, guiding me through every fight. Hanyuma nyine na ako tunarya Kugira ngo sundi ikibazo dutangiye kuganira no kurya ntabwo tuba tukiriye, ariko ikintu nakubwira ni uko kuva nyine kuva umunsi nyine biriya byose byatangiye kugenda neza, kuva umunsi uza mu buzima bwanjye nyine sigaye nezerewe. Nta kintu naburaga mu by'ukuri mu bintu bifatika wenda ku buryo twari kuvuga ko muri mpamvu ntari nishimye. wabanje kumbeshyerega biriya ntabwo birenze. ese umva bitekereje utewe yari prank. nyine mbwira ukuntu wabitekereje ukavuga ati uyu mukobwa ngiye kumubeshya gutya na gutya. Njye nta nubwo njya nkora ikintu kuko nagitekereje cyane umwanya munini, kuko akenshi njyewe nigira inama kandi nzi iyo nafite umuntu wo kuyigira. Rero ubona ko uri hariya nabonye nyine ko urundi wuri kuri njyewe. Ntabwo ubundi iyo ubonye umuntu ukamukunda ukamushima muri make ubu nibwo ngukunda, ariko kiriya gihe narabanje ubu nibwo ngukunda. Thank you. Kiriya gihe icyo nakoze ni ukugushima. Rero iyo ubonye umuntu ukamushima ugerageza ibishoboka byose ku buryo uwo muntu uzamugumana mu buzima bwawe. Niyo mpamvu rero navuze ngo reka ni ngo purankingemo gatoya. Nanjye nashyirutse ntabikubwiye, ntabwo ari ibintu napanze, kuko mu kanya gato y'uburyo twahuyemo ntabwo ndi kubapanze ibintu byose twavuye, ahubwo nyine byagiye bihurira ndavuga ariko reka nyuma ubundi ko namaze kwiyita umuzamu nabigorora gute nawe ubaye nta kintu bafite gukora. Biriya bintu bishire ubuzima bukomeze. ko ngukunda ubizi
ntabwo nagusezeranya ko ntazongera kukubeshya. Ni karibu. Uracamo? Ni karibu. None se Nessa ari hano se? Nessa ubwo yasohokanye na Shiriwe cyane kandi nawe boss we hano. Ntabwo basaba uruhushya rwose. Ngo Shiriwe? Shiriwe? Yasohokanye na Shiriwe Nessa. Shiriwe ni boss hano. Ubwo nyine baba bagiye ntabwo baba basabye uruhushya. Na manager ntajya bavugaho rwose. Nessa? None se nagabana na musaza we se? Musaza we? Reka karakobwa karabarindagije koko. Ni Shiriwe baraba. Ubwo nyine ni urumva ni umugore wenyine se baba babana nyine barabana mu nzu. Nuko nyine uwo Shiriwe ni umukoresha wacu hano. Ni boss wacu rero nyine barabana. Aya makuru afite gihamya? Yego Nessa. Sidukorana hano se ngenda bizi bose hanga nta muntu n'umwe ujye bavugisha. Mbese nta muntu ujye bavugaho. None se akunzi ko bana na musaza we? Ahubwo wowe urinde uza kubaza hano umugore wa boss. Inde kandi je nkubaza abantu muratinyuka pe. Umugore wa boss ukaza kumubaza n'amagitari. Ko genda umucuranzi rero none se icyo bitwaye? Barayobye rero. Hari rwose ni kwa boss na madamu we. Ayo makuru wayama neza? Guse kuyaguheza neza birenze ibyo nibihe ngenda bizi neza. Boss wacu hano abana na Nessa ariwe Shiriwe. Ngo niba babana ni n'umugore we. Ese babana nk'iki? Oyo urambeshya. Ntabwo byo bishoboka. Ntabwo byo bishoboka. Hako bundi bura wa mugani karagakobwa kabasarisha kubera iki? Nessa giye tumaranye ko ibyo bintu ntabwo bishoboka. Ntabwo ajya nambeshya. Nawe mafutegeye mu maranye. Ubwo niwe reka nkwereke ifoto ye mbwe kare. Reka ndebe wenda asanga atari nawe. Ko deni ryashyano ry'agakobwa niwe. Niwe ego ko. Niwe rwose ni Shiriwe. No. Hari ibinyoma rega. Umva bebe. Nyine banze nyumve mbisobanure. Nta kibazo reka mbigusobanure. Naho kugusaba imbabazi byo ntacyo bintwaye. Ubundi gusaba imbabazi bimbaho gakeya. Ariko ari wowe ni ibintu bisanzwe. Nyine kuri wowe. Ni ibintu binyoroheye. Hanyuma sinagusezeranya ko ntazongera kukubeshya kubera ko ufite utunyoma twinshi. Ibaze nyine ufite nka surprise nakubeshya byasaba ko kugira ngo bigerweho. Ufitiye gift byasaba kukubeshya. Hari impamvu nyinshi zihari zo kukubeshya pe, ariko ibintu bifite ikintu bigutwaye. Rero ibintu bitazakubabaza nta kintu bitwaye kubikubeshya. Ntabwo uzajya ubimbeshya kuko nibwo urukundo ruryoha. Nyine wivamo ahubwo nge nzakwigisha kubeshya ibinyoma by'urukundo. Sibyo? kubeshya? Ukambeshya none se ubumbwira. Umfitiye nyine na surprise wabyemeye. Nagushaka kundagira ukambeshya ukamubwira gutya ndagushaka kandi atari byo. Ni ibyo ngibyo nanjye mvuga. Naho ibijyanye no ntabwo ari uguhisha kuko nta kintu biba biri bwangize. Naho ibijyanye no kuvuga ngo kubeshya nta kintu nakubeshya. Ni njye nyine uriya nta wundi uri inyuma yanjye uzamenya. Sibyo? Ahubwo njye ngufitiye icyizere ko nawe nyine ari wowe Nessa nzi muri aka kanya. Hose njye uzi. Okay. Komeze turyoherwe rero. Gusa nyine wanzanye. Umugabo wanjye yaje hazaza. Urabikwiye. Urugero urusenda nguhera. Ntabwo ugira urya. Urusenda aka kanya? Sorry. Ushaka ngo urusenda kandi? Nta kintu bitwaye. Umva ushaka kunyica hakiri kare. Nta kintu waba. Nta rugo rwari igifu. Nta kirwara n'ifite umukunzi. Ubaye unakirwara bajya banga umugabo avura igifu.
twahita nyine ubwo twibera abagabo n'abagore mu gihe cyose kugira ngo ukire ahubwo ndahombye kuba utakirwara uretse kandi ntabwo ari ngombwa kurinda kukirwara nizera ko wabinyemerera mbaye mbigusabye nanjye ndi umuntu waterwa ishema rero no kuba iki ko mbona ubaye shocked cyane se murakundana ni girlfriend wawe turakundana tumarangiye kweli umuntu ashyize muri screen ya phone yanjye umva tumarangiye usigiye tumaranye igihe kinini cyane kuva ryari si ubwo ngubwo ko ari sheri wa boss ibintu yaba nkoze byari mbega umukobwa akora umukobwa ni igitangaza koko rero ni madamu boss turamwubaha hano nta muntu ujya umuvugaho rwose azi igihe ashakiye akagenda igihe ashakiye urumva nyine ahangaha niwe sinzi rwose ahubwo ntukuri mwihangane ndabakomeje rwose none se ni girlfriend wawe nawe aho ni sawa none se ubandangira byibuze ahantu bagiye rero kuko njye iby'abakire sinjya mbyivangamo basohotse nyine basohotse ubwo urumva haba hazi igihe bashakiye bakagenda igihe bashakiye aha ni iwabo nta muntu basaba uruhushya yaba abakozi n'amanager nta kintu ajya bavugaho ni ukuri n'amazi sinayanywa rwose n'amazi sinayashobora ni ukuri birumvikana kari agakobwa karagiye kabica mu mutwe sha mwihangane ni ukuri mwihangane nta kundi ndababaye cyane ni ukuri birumvikana ubu ndabakura ariko basohotse nyine no se by'abakire njye sinya nivanga ibintu by'abakire ubwo abigendeye nyine baba bagiye kurya isi ni ukuri mwihangane pe birumvikana biragoye nyine kari agakobwa niko kameze buranshorwa n'icyo bagakundira kuri umusore mwiza nka wabuze undi mukobwa mwiza koko aha bagaze ubona abana koko ikibazo pe ikibazo cyane no suru koko ni ukuri mwihangane birumvikana mfashije iki se shaki nagufasha wenda wampereza nomero yawe nkaza kukubaza nyine ko wagezeyo amahoro n'ukuntu bimeze naho ubundi rwose zishyiremo hano pe naho ubundi rwose mana wihangane kandi mwihangane pe nandikeho nde andikaho jana umuntu ufite n'izina ryiza mana yanjye mana ko ari agakobwa ubitekerezeho uzakihorereho mana ubukobwa nka buriya bw'ubushyano bubi nibwo bubabaza n'abasore beza ndababaye byataka agakobwa karabarindagije neza pe ndababaye cyane byataka barindagije anigenderwa turaza gusubira sawa urakoze ni ukuri kandi mwihangane kana kabi gusa kari agakobwa ubundi kigize iki bwiza se butuma abasore b'ibogari bagakunda kakanababaza noneho utebera nk'uriya ni ukuri yo no ahubwo ni uko ari ibintu umuntu aba wenda ari ibintu ushaka kubwibwa bwa mbere ariko naterwa ishema no kuba umugabo wawe ntabwo rero kuvuga ngo ni ahazaza hacu nasubiramo gake Nessa seriously ndi umuntu waterwa ishema no kukubera umugabo mu gihe cyose nawe utewe ishema nabyo mu gihe ubyemera kubera ko navuga ngo wankunze ntari mbikwiye buri kimwe igihe ntari mbikwiye ubundi uko narindi ibyo ubwabyo bisobanuye ko nanjye nahitamo kugumana nawe byiteka mu gihe cyose rero ubyizera ukumva utewe ishema nabyo nanjye ntabwo nahuha umugisha ahubwo nanjye namusanga ntabwo nabikora none ababara nzagerageza kuguhoza kubera ubuzima kubera isi kubera byinshi ducamo ntushobora kubaza umuntu wenda uri gutunguye cyane ko turi mu isi haba n'ibibazo n'ibibi byose na satani abandi basenga niko bavuga bibi nagusenga ndasenga ariko ntabwo ndi umugaragu njyewe w'idini sibyo ariko muri make turi mu isi aho satani aba sibyo
nakosa nawe wakosa bikambabaza nanjye nagukosereza ukababara ahubwo nyuma yabyo icyo tubikemuramo none nakubabaza uzambabarire kandi nawe nzaba mpari kugira ngo usabe imbabazi nyine wakoze kubw'uyu munsi nawe wakoze ntabwo ari ngombwa kubinshimira ni ngombwa njye buri kimwe cyose nkora ku bwawe uba ugikwiye hanyuma se we nawe utabikwiye akoze turyoherwe You're my everything, my guiding light. In your arms everything feels so right. Every breath I take, every step I move, I'm so in love with you. With every beat of my heart,